uwo mwana w'umukobwa uri kureba ahangaha kuri ekara zacu ni umwana wari waravuye iwabo mu gihugu uyu mwana w'umukobwa urimo urareba afite imyaka makumyabiri ureba agahinda uyu mubyeyi afite ariko ndakubwira impamvu abantu bagiye basanisha aya magambo ubwe yivugiye muri iyo videwo ngiye kubereka mu kanya hanyuma bakayasanisha n'urupfu rwe twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze mwe mukurikira jojo andi bela tv umunsi ku wundi wowe wamaze gukanda sabusukurayibe ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nawe utarakanda sabusukurayibe wibuke gukanda sabusukurayibe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bikurikiyeho wibuke gukanda kuri ako kazogera kugira ngo utazagira ikiganiro na kimwe kigucika ukande layike ukande sheya kugira ngo ikiganiro kibashe kugera kure hashoboka tubazaniye rero inkuru y'akababaro uyu munsi ni inkuru yababaje abanyafurika bose muri rusange kuba wabashije kumenya ayo makuru cyangwa se kuba ari wowe utugezemo wenda ukaba utaramenya aya makuru utugezemo aribwo bwa mbere amakuru ukaba uyumviye hano kuri jojo andi bela tivi ni inkuru y'umwana w'umukobwa Alexandra martin ndiyengo wari umaze iminsi yaraburiwe irengero mu gihugu cya Canada. impamvu uvuze ngo ni nkuru yababaje abanyafurika benshi iteye agahinda uwo mwana w'umukobwa uri kureba ahangaha kuri ekara zacu ni umwana wari waravuye iwabo mu gihugu cya congo ajya kwiga nk'uko n'abandi bose bigenda mu buzima ni umwana wari umwana w'ikinege nyina yari yaramubyaye ari umwana umwe aritanga nk'uko abandi babyeyi bose bitanga aramwigisha za south africa mu bigo bitandukanye umwana aza kugeza igihe cyo kujya muri university hanyuma umwana iwabo bamwohereza muri canada kujya kwigayo ageze muri canada rero uyu mwana w'umukobwa urimo urareba afite imyaka makumyabiri n'umwe tuvuge ngo yari afite kuko atakiri muri ubu buzima yari afite imyaka makumyabiri n'umwe gusa y'amavuko ya myaka iba ya myaka umubyeyi aba yumva nyine agiye kugera igihe cyo kongera gusarura cyangwa se kubona umugisha w'ibyo aba yaravunikiye ariko kuri nyina wa alexandre ntabwo ariko byagenze rosimani jando ntabwo ariko byamugendekeye kubera ko inkuru y'akababaro yaje kubatahaho uyu mwana rero amakuru avuga ko abantu ba nyuma cyangwa se babonanye nawe bwa nyuma cyangwa se babashije kumenya amakuru ye bwa nyuma mbere yuko abura yabuze ari kuwa gatatu ku itariki ya kabiri z'ukwa cumi hanyuma bagatangaza ko guhera ku isaha y'isa cyenda n'iminota mirongo ine aho yari aherereye mu mujyi w'iwabo witwa sekenti ariho abantu baheruka amakuru ye bwa nyuma aho muri kebeke rero uyu mwana akaba yarigaga muri univerisite iri aho ngaho muri kebeke aho bita kebeke aturuwa riviyeri ni ibintu bibabaje kumva umwana yaturuka mu rugo iwabo akagenda agiye gushaka ubumenyi nk'abandi hanyuma nyuma y'icyumweru iwabo batabaza umwana wacu arihe biyambaza polisi nkuko mubibona muri ako kavidewo k'uwo mubyeyi aka kavidewo tuberetse yari ataramenya n'amakuru deja arebe agahinda uyu mubyeyi afite kandi yari ataramenya amakuru noneho wibaze nyuma y'icyumweru arimo ashakisha umwana ukamuzanira inkuru imubwira ko umwana atakiriho niyo mpamvu navuze ngo ni ibintu byababaje umunyafurika wese wabashije kubimenya impamvu rero tugaruka twivaho ni ibintu byababaje umunyafurika wese wabashije kubimenya murabizi ko abanyafurika akenshi tuba tuzi ko hari ahantu hariho hantu hari umutekano uhagije ariyo mpamvu n'ubumenyi ariyo mpamvu usanga abanyafurika twese twifuza kujya hariya hantu kwigayo cyangwa se koherezayo abana bacu kumva rero ko umwana yabura ubuzima mu buryo bw'amaherere ndaza kubabwira mu buryo bw'amaherere impamvu tubyise mu buryo bw'amaherere ni uko amakuru aturuka hariya muri kebeke aravugwa mu buryo butandukanye nubwo polisi kugeza ubu nta kintu iratangaza mu iperereza irimo irakora ariko ku bantu babaga hafi y'uriya mwana iyo ugiye mu binyamakuru byo muri kanada cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zaho ibintu biravugwa uburyo bwinshi ushobora kuba bwateye urupfu rw'uriya mwana ari byo turi buze kubanyuriramo mu kanya kari buze ariko na rero mbabwira ni kubera ko abanyafurika twese tuba twumva ariho amakiriro ari ndetse ku bantu bafite abantu babo bari kwigayo ubu ngubu cyangwa se bari kugira indi mirimo bakorayo ni naho bahereye bafite izo mpungenge bavuga bati ibi bintu birakabije buri gihe mwumva abanyafurika baguye hariya hantu bikarangira cyangwa se sinahariya gusa ariko turavuga nyine inyuma y'ibihugu byabo mu bihugu byitwa ko ari ibihugu byateye imbere ariko bikarangira buri gihe bavuze ngo ibintu biri mu iperereza bikarangira ndetse rimwe na rimwe iperereza nta n'icyo rifashe bene umuryango batabonye ubutabera niyo mpamvu navuze ngo ni ibintu byababaje umuntu wese wabashije kubyumva uyu mwana mu ntangiriro z'uyu mwaka Mu kwezi kwa mbere yari yatanze mesaje mesaje namwe tugiye kubasomera mu kavidewo nako ngiye kubereka mu kanya nyuma y'uko dusoma iyi mesaje yari yatanze mesaje igaragaza ko rwose buriya baravuga ngo mbere y'uko umuntu apfa ubu buzima hari ukuntu busa nk'aho buburira umuntu ariko umuntu ntapfe guhita abimenya mesaje yari yatanze iri mu mubwiriza ku gice cya cyenda umurongo wa gatatu kugeza ku wa gatanu ni amagambo abantu benshi bakunze kwibazaho ari nayo mpamvu bagiye bayasanisha n'urupfu rwe ni ngo mu gihe polisi itaratangaza ibyavuye mu iperereza ariko ndakubwira impamvu abantu bagiye basanisha aya magambo ubwe yivugiye muri iyo videwo ngiye kubereka mu kanya hanyuma bakayasanisha n'urupfu rwe iryo jambo ryo mu mubwiriza ibice icyenda ku murongo wa gatatu kugera ku wa gatanu yarivuze asa n'umuntu niba navuga ngo wasezeraga ariko abantu basa nkaho bamenye icyo yashakaga kuvuga ubu ngubu nyuma y'uko umurambo we mu masaha make cyane usanzwe muri uriya mujyi umwana yamaze gushyiramo umwuka aho hantu haravuga ngo iki ni ikibi cyo muri byose bikorerwa munsi y'ijuru y'uko amaherezo ya byose ari amwe kandi imitima y'abantu yuzuyemo ibibi ndetse mu mitima yabo bakiriho harimo ibisazi ariko iherezo bazakurikira abapfuye babasangeyo ufatanya n'abazima bose abagifite ibyiringiro kuko imbwa nzima iruta intare ipfuye abazima bazi ko bazapfa ariko abapfuye bo ntacyo bakizi kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa turikiri iyo videwo yavuzemo ayo magambo hanyuma tubone gukomeza nkubwira ngo urupfu burya ruravuga Some thinking we you know Jesus is coming back soon. However, we don't know the day, we don't know the time. Even Jesus himself doesn't know, only Father Lord knows. Do you know what else we don't know? Yes, there's a lot of things that we don't know, but there's also another thing that we don't know ourselves. We don't know the day of our death.

avuga ubuzima yanyuranyemo nawe akavuga uburyo yitanze akasa nk’usiga byose kugira ngo umwana we abashe kubaho hanyuma rero igituma abantu bari gusanisha iyi mesaje yatanzwe mu kwezi kwa mbere yivugiwe n'umwana bakayisanisha n'urupfu rwe amakuru aravuga ko uriya mwana uyu mwana w'umukobwa ashobora kuba yari afitanye ibibazo n'umuhungu witwaga ko ari inshuti ye akaba ari nawe muntu bari gukeka ko ashobora kuba yaragize uruhare mu rupfu rw'uyu mwana w'umukobwa icyo kintu abantu bakibajijeho kubera ko bigaragara ko uyu mwana mu minsi akiriho yagiye akunda gutambutsa mesaje zigaragaza nko kubwira umuntu wamubwiraga ko wenda ashobora no kutabaho cyangwa no kudakomeza ubuzima asa nkaho amubwira ko nubwo atakomeza ubuzima n'ubundi nta rindi herezo ry'umuntu uretse gupfa ndetse nta mpamvu yo kubimukangisha kubera ko n'ubundi herezo ry'umuntu ni ugupfa kuza rero ukambwira ngo urankangisha ko uzanyica ariko ibi bigaterwa n'uko uyu mwana nk'umwana wari uzi inyuma uburyo yasize iwabo bimeze kuko yajyaga akunda no kubibwira nyina akamubwira ati se mama ubu ngubu hagize ikimbaho arimo aganirana nyina nyina arabyivugira akavuga ati nk'ubu hagize ikimbaho wabyitwaramo ute cyangwa byagenda gute hanyuma ugasanga nyina barasubizanya amubwira ati nta hantu n'aba nsigaye muri make nanjye ntapfu ni nka ko nyina yamubwiraga uyu mwana rero mu gihe yabaga we yirebera akabona icyamubaho cyose cyakafekatanyina kuko urabizi abahungu b'iki gihe cyangwa se urubyiruko rw'iki gihe iyo ruri muri ibyo bintu nakita nk'inkundo kandi wenda umwana abona nta cyerekezo bifite akenshi ziganisha wenda mu kuryamana no kugira gute umwana ashobora kuba yararebaga akavuga ati uyu nguyu tunaryamanya wenda akantirinda ngewe ndumuva ntara naje hano kwishakira amaramuko cyangwa se naje kwiyigira ushobora gusubira iwacu sinongere kugira ubuzima cyangwa se nkaba nitereye mama agahinda izo konfuri rero zagiye zikunda kuba hagati ye n'umukunzi we nk'uko bivugwa ntamwemerere kuba kurabizi hanze baravuga ati ngwino tubane ibindi tuzabiregerariza nyuma rero ku bana b'abanyafurika iyo umwana afungutse mu mutwe azi neza ngo abantu babana bigenze bite abenshi hari igihe atabyemera mu kutabyemera rero biravuga ko ariho amakimbirane yavuye hakazamo izo konfuri zo kuba atarabashije kumvikana n'uwo bakundanaga noneho akaba ariwe muntu wa mbere umwana agisangwa yapfuye bavuze bati ashobora kuba ari we wabigizemo uruhare perereza rero rero cyakomeje tuzamenyesha andi makuru uko tuzagenda tuyamenya n'icyo polisi ya canada iraza kubitangazaho ariko hari ikindi nacyo kishoboka nacyo abantu bavuzeho baravuga batari ko biranashoboka ko ashobora kuba yaraje kugeza igihe wenda akanamwemerera noneho akaba yatwara nk'iyo nda ku bana b'abakobwa birashoboka akaba yatwara n'iyo nda noneho yamara gutwara iyo nda akavuga ati mama nuko yanyizereragamo nawe akaba yakikura mu buzima byose birashoboka yose ni amakuru agikusanywa mu iperereza ritaratangazwa ngo bamenye icyavuyemo kwiyahura birashoboka nk'uko abantu batangiye kubitekereza ariko no kuba yakicwa n'uwo mukunzi we nabyo birashoboka cyangwa se abandi bakavuga bati ashobore kuba yaratashye mu masaha ya nijoro noneho kwa kundi mu bihugu byo hanze ntibatinya gufatira abana b'abakobwa ku muhanda cyangwa kubahemukira mu buryo bumwe cyangwa ubundi hakaba hari abantu wenda bashobora kuba baramugiriye nabi bakamuviyora noneho bamara nko kumuviyora bakavuga bati yatubonye n'ubundi azadutanga bakamwica bakajugunya mayiti ye muri ubwo buryo ibyo byose rero ntibiri kuvugwa ni biri kuri iyi mihanda nyine ya kanada birimo bitangazwa barimo bavuga bati icyiciro cyose cyashoboka mureke dutegereze ikizava iperereza. n'ayo makuru rero twari tubafitiye kuri uyu mwana w'umukobwa alexandre martin ndiyengo wamaze kuva mu mubiri twaberetse amavidewo ye twaberetse amavidewo ya mama we reka dukomeze tubakurikiranire iyi nkuru turebe ese koko uwishe alexandre ndiyengo martin biraza kugaragara ko ari uwo muhungu cyangwa se biraza kugaragara ko hari abandi bantu bashobora kuba babyihishe inyuma Inkuru nkuru turacyayibakurikiranira Nakagaruka mu biganiro by'ubutaha mwakoze